Nshuti bakunzi ba Dabok TV n'ijuri ryo gusenga TV ndabasuhuje turi kwa cyumweru ku itariki 26 z'ukwa gatanu 2024 turi saa 10 n'iminota 2 za mu gitondo tuje mu kiganiro ni ikiganiro kitaza gutinda ni ikiganiro kiri buvuge ku bintu byinshi bitandukanye ni ikiganiro cyoroshye kidakomeye nk'icy'ubushize ariko nacyo kiri butanga amakuru kandi kigerageza kutukebura mbere yuko twinjira mu kiganiro katubanze dusenge Mana turagushimye turaguhimbaje kuko waduhamagaye ukatuzana muri no murimo tugushimiye ko ari wewe uhe intege barambiwe n'abanyantege nyukubongeramo imbaraga muri aka kanya duciye bugufi munsi ibirenge byawe turagira ngo umanuke ubane natwe duceceke uganize ubwoko bwawe tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen nshuti bakunzi ba Dabok TV rero nk'ishuri ryo gusenga TV nongeye kubasuhuza nk'uko nsanzwe mbasuhuza hashize iminsi ibiri tuganiriye twakoze ikiganiro cy'ubushize ikiganiro gikomeye cyane Satani yarwanije abantu bamwe barabibonye barabisobanukirwa ukuntu urugamba rwari rumeze kuva dutangira kuva kugeza rurangira ikiganiro kirangira ntabwo byari byoroshye bamwe hari byo babonye kuri video iri kurangira hari ukuntu nibagiwe se kwibagirwa narakoze kuri ntuze kuri ordinateur kugira ngo mpagarike ikiganiro kuko nari nyirangije cyangwa se ngishojije hanyuma ordinateur iranga birumvikana irakomeza ya registra ntabizi nuko hari bya registre nyuma rero mumbabara babonye bikabatera ikibazo ya registre nyuma ariko uko byagenda kose bamwe barambwiye bati wabikuyeho nabwo nabikuyeho impamvu ntabikuyeho nuko nzi yuko ntacyo bitwaye cyane turi abantu turananirwa abantu barambwiye bati twabonaga unaniwe cyane bigaragara ko unaniwe hari n'ibindi wakoze utagomba gukora waruzi ko wenda uri kuri ntuze ko ntiwaruzi kuri kamera ariko Imana ishimwe muri byose murabona ko urugamba turwana atari urugamba rworoshye Satani abazi intege nke zacu ashobora kuduterera mu ntege nke zo mu bugingo ashobora kuduterera mu ntege nke zo mu mubiri ashobora kuduterera mu ntege nke z'ibikoresho turi gukoresha kuko nabyo abitereramo ordinateur yari yananiye ikagenda ihagarara ikibloka najya kubona nkabona nk'ishusho yanjye isigayemo nasamye kandi ntinakomeje kuvuga bikanje na ngabihagarika nkongera ngatangira ariko nyine nk'uko nababwiye iyi ni studio iciriritse ntabwo ibintu byose dushobora kubikora ngo bigire kandi nk'uko nababwiye ntabwo nshobora kubona umwanya wo kweditinga kuko byantwara igihe kirekire kandi rwose ntabwo uyu murimo dukora unyoroheye ntabwo ndi wa muntu ugomba kuza uza kuri so kuri ntuze kuri kamera nje kuvuga ibyo mbonye byose kugira ngo ikiganiro gihite views zize n'amafaranga azaze nza ibintu byanjye byose ngomba kubishyira ku murongo nkatanga ikiganiro nk'uko kiri nk'uko Imana yakimaye mu ihushirirwa byose bikarangira naba nta kintu ufite cyo kuvuga nkaba ncecetse naba ngifite cyo kuvuga nkakizana kirimo amakuru ahagije nk'uko mukunda kubyumva Imana rero ishimwe mu Kinyarwanda bavuga ngo inzu y'umwanzi ni kuya bisakambura rimwe ubukozi uwo ni umugani uturuka mu bwami bw'umwijima bigisha abantu kwangana ukuntu bangana ngo ni wikuyeho isakambura rimwe ubukozi buriya rero Satani yarishimye cyane kuko yavuze ati ikiganiro kirarangiye ariko reka ndebe ko ataza kugisiba kuko ndabizi mutwe ni umuperfectionist ntabwo yemera yuko bari buze kumubona ameze kuriya ntabwo yemera ko ari buze kumubona noneho aragisiba yongera atangire cyangwa se n'ubundi abyihorere amabanga yari yavuze muri kiriya kiganiro agenderemo ariko Imana ishimwe kuko yampaye imbaraga zo kukireka kigahita nk'uko cyahise kandi hari ikintu cyantangaje nahise ntekereza Yesu Kristo warwanya urugamba ku musaraba akarurwana kugeza igihe mubamba bamwambitse ubusa bamwambitse urubindo
bakamusomesha sipongo, ibintu byose byo kumusuzugura bakamuciraho, byose bikabari kodidi, byose bikabari kodidi, kugeza igihe n'ubu ngubu ari abagendana umusaraba wa Yesu Kristo amanitseho yambitse urubindi. Ibyo bintu nayo bw'inshuro nyinshi cyane ko ari umugambi ukomeye wa Satani, ubwami bw'umwijima, wo gusebya Yesu Kristo, kuvuga ngo dore byibura nubwo bwose yapfuye akazuka, nubwo bwose yazamutse ku musaraba akirehezaho isi yose agacungura abantu, ariko twashoboye kumwambika ubusa, twashoboye kumwambika ubusa. Ye Pawulo yari yigeze kwandikira Abagalatiya avuga ati, yemwe Abagalatiya b'abapfapfa mwe, ninde wabaroze? Mwabonye Yesu nkubambwe ku musaraba. Hari abantu rero mbona bameze nk'Abagalatiya b'abapfapfa, babonye Yesu nkubambwe ku musaraba, wagenda yamanitse nk'izi misaraba iriho Yesu Kristo abambye. Uriya ni umugambi ukomeye wa Satani, ni umugambi ukomeye wa Satani. Ushobora no gufata muri icyo cyigisho cyose ugafata nk'agace kanyuma, ukaba ari kuzengurutsa ubwira ati, wa muntu wanyu, dore wa muntu wanyu, dore wa muntu. Ni umugambi ukomeye wa Satani, ariko Imana ishimwe yuko ibyo ducamo byose na Yesu yabiciyemo mbere, kandi aca mu bikabije, mu bikabije, bikabije. Rero turacyari ku murimo w'Imana, kandi Imana ishimwe kuri byose, kandi ikomeze gushimwa kuko ikomeje kudutera imbaraga zo gukora. Ni ukuri turi mu murimo ukomeye, turi mu murimo udutwara imbaraga, turi mu murimo mwakwiriye gushyigikira mu buryo ubwo ari bwo bwose bwose, amasengesho, uburyo bwose mwamufite, mwakwiriye gushyigikira uno murimo. Iyi studio ndi kuvuga ndi gukoreramo ni studio irimo ordinateri gusa, nta kindi, n'amatara dukoresha asanzwe nta kindi. Imana izagenda ibigenza neza, ariko muri iki gihe Satani agomba kudutera muri ubwo buryo cyangwa ubundi, bitewe n'ubukene dufite bw'ibikoresho, cyangwa se n'ibindi, n'ubukene dufite bw'igihe, nuko twakoresha igihe tugakora ma editing n'ibindi. Ariko Imana ishimwe kuko jyewe ntabwo ntacyo bimbwiye icyangombwa ni uko ubutumwa bwiza butambuka. Mu gusuzugurwa mu mukino, niko Pawulo yavuze, mu gusuzugura mu mukino n'ibindi byose, ubutumwa bwiza bugomba gutambuka. Pawulo we yajyaga avuga ijisho riri kurira. Hari igihe mbyuka mu gitondo mwumva amaso ntago aremera gukanguka, nkajya nkora mu kanya mu maso, buri kanya nihupfura. Abantu benshi batangira babitekereza yuko hari ari imico itari myiza, ariko impamvu mbikora nuko ngomba kubikora. Umubiri wanjye ngomba kuwukoresha uburetwa, ubutumwa bwiza bugatambuka, nkavuga ibyo nkwiriye kuvuga kugira ngo umukumbi muto wa Data wo mu ijuru ishimira guha ubwami wumve icyo ukwiriye kumva mbere yuko Yesu agaruka. Haleluya! Kugira ngo umukumbi muto wo Data wo mu ijuru yishimira guha ubwami wumve ibyo ukwiriye kumva Yesu ataragaruka. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Ikiganiro cy'uno munsi kiri buvuge ku bintu byinshi bitandukanye. Hari abantu wenda ikiganiro nyirizina kinagihaye umutwe uvuga ngo intambara yo kudapfa, mwene muntu ari gukubita ahusha kubera guhunga ukuri kw'ijambo. Ariko mbere yuko ninjira mu kiganiro, hari abantu bambajije, baranyandikira ngo ati, wagize icyo uvuga kuri ruriya rupfu rw'umuperezida wa Irani waguye mu ndege, ndetse na kudeta yarase yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nagombaga kubikorera ikiganiro cyabyo, ariko si ngombwa cyane, abantu bagiye babivugaho cyane, ariko jyewe mfite icyo nongeraho abandi batigeze bavuga. Mugikurikire neza, ndakivuga mu magambo makeye. Maze kubona biriya bintu byabaye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, byarase, Imana ishimwe ko byarase. Maze kubona biriya bintu byabaye muri Irani, umuperezida akagwa mu ndege, najya kubona nkabona Premier Ministre wa Israel arabyishimiye,
nkabona abaturage b'injiji bo hasi batazi ibyo barimo, bakurikira abapsikopati b'abayobozi babo bashinzwe kukwatsa umuriro mu baturage no kumonta un peuple contre un autre peuple, nuvuga ngo guhanganisha abaturage n'abandi baturage bo batazi ibyo barimo, maze kureba ibyo uko Amerika yakiriye ruriya rupfu, ndebye amarira ari muri Irani, nahise mbona yuko ubwami bw'umwijima bunyote w'amaraso atemba nk'uruzi ku isi yose. Kubera iki? Kubera ko aya maraso ari kumeneka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bari kubona ari gutonyanga, ntabwo ari guhaza inyota yabo. Ari amaraso ari kumeneka mu burasirazuba bwa hagati muri Aziya, bari kubona ari gutonyanga. Amaraso yo muri Ukraine aratonyanga ntabwo ari menshi, amaraso yo muri Mozambique, amaraso y'ahantu hose ari kuba intambara barabona tonyanga si menshi. Barashaka amaraso menshi amonekera icyarimwe jare ya jenoside. Barabishaka kandi bazabigeraho, kubera ko bafite ekipe y'abantu, sibyo, bashinzwe kubakorera kugira ngo bahamagarire abantu bandi kwicana. Biratangaje cyane, sirakurirwa myinjiramo, biratangaje cyane, ariko abantu bari gukwega kaga bakareba, bari kugakwega bakareba, bakoresheje ibinyamakuru, bakoresheje social media, bakoresheje ntuze teme y'abantu bari gukwega kaga bakareba. Ni nyiramunka bikabiwa nk'abari, ntabwo wavuze ngo aramuhendere sikarimushe, nyiramunka bikabiwa nk'abari. Mana yo mu ijuru, Mana yo mu ijuru, ibintu biri kuba mukwiriye kubitekerezaho, cyane cyane abanyamakuru, cyane cyane abayoboye abandi. Ibintu turi kwinjiramo ni ibihe bikomeye cyane. Kiganiro nakoze ubushize navuze ibintu bikomeye cyane, ariko nizere ko mutadetegereje ko dupanga amasengesho y'abantu rusange kugira ngo dusengere ibibazo dufite, dusengere ayo mudayimoni winjiye mu miryango ukaba ugiye kurimbuza abantu benshi cyane. Nizere ko buri wese yafashe icyifuzo agatangira gusengera umuryango we, agatangira kwisengera. Nizere yuko mwafashe ibyifuzo mugatoka, mwaratangiye gusenga, mwarafashe iminsi yo gusenga, yaba umwe, yaba ibiri, yaba amasaha, ariko mugasenga mukinginga Imana, kuko isi aho yerekera uru rubyaro rwa mbere yari nkuko nabivuze muri kiganiro cy'ubushize, ruzarimbuza abantu benshi cyane. Nigeze mbasomera ibaruwa yanditswe na n'umuframaso ukomeye w'umujenerali w'abaframaso witwa Albert Pike, ayandikira undi muframaso ukomeye w'umutaliyani witwa Mazzini, amusobanurira uko intambara ya mbere n'iya kabiri n'iya gatatu z'isi yose zizagenda, uko zizakurikirana, n'ikizazitera, n'icyo kizazigamije. Ku ntambara ya gatatu y'isi yose hari aho yavuze ngo noneho kugira ngo turangize ubukristo ku isi neza neza, tuzamuta abo bita renihiliste. Renihiliste ni ibibura buryo, ni ba bandi nyine bakuwemo conscience, bari gukoreshwa ibintu batazi. Aho bita renihiliste ni ibibura buryo, muri makeya ni urubyaro rwa Beliyali ruzaba ruri gukora akazi ngo tuzamuta abo bita renihiliste kontre abizera bose bazaba barasigaye. Birumvikana itorero ryaramaze kugenda, nubwo n'ubu bari gukora kugira ngo barimbuze benshi mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko icyo gihe bazakora ku mugaragaro. Uwo mugabo yarayivuze, Albert Pike, abisobanura abihuza, abisobanura ntabwo abihuje, ariko twebwe twizere ijambo ry'Imana, dusoma ijambo ry'Imana, dusoma ibyahishuwe, tugasoma Daniyeli, tugasoma ibyahanuwe byose mu bihe by'imperuka, turabizi ko yari ari kuvuga akarengane gakomeye kazakwira isi yose. Itorero ryaramaze kugenda, aravuga ngo nous allons monter les nihilistes contre tous les chrétiens. Les nihilistes, ni ukuvuga ngo iki? Ni abibura buryo babandi, ni twamaze kubona
bagiye biyorobeka mu bisekuru bakaba bafashe isi muri ibi bihe ari urubyaro rwa Beliyali. Mumbabarire, ubwo muragenda musobanukirwa mwumve noneho utekereze ugiye kubona ukabona umuhungu wawe, umwana wawe, umukobwa wawe, umugabo wawe ari mu bari guhiga abakristo abica urupfu n'agashinyaguro abaziza kuhamya Kristo, kandi wenda nawe uri muri guhamya. Niyo mpamvu mbabwira ngo ni ikintu gikomeye, musenge mwisengere. Mukumbi muto tuzaba twaramaze gutaha, ariko ntibitubuza gusenga, dusengera abacu, dusengera abacu tubona ko bari mu nzira yo kujya mu rubyaro rwa Beliyali. Reka tugarukize aho ngaho. Twavuze ko ikiganiro cy'uno munsi kivuga ngo intambara yo kudapfa mwene muntu arakubita hosha kubera guhunga ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ndi gusoma igitabo, cyitwa The Book of Immortality. The Book of Immortality akavuga ngo the science, belief and magic behind living forever. The Book of Immortality cyanditswe n'umugabo witwa Adam Leith Gorner. Ndibuze kuwasomera akantu gatoya kantangaje cyane, ariko ndacyagisoma nyine ntabwo nari nakirangiza. Mu gushaka kudapfa umuntu yagerageje byinshi niba atari byose. Yagerageje ibyo bita elixir de jouvence. Elixir de jouvence ni imiti imeze nk'amasiro banywa bagira ngo ibongerere ubusore, irimo na ya miti na bya bintu banywa abasore bakagira ibizigira. Yagerageje amahormone, yagerageje imikino, yagerageje ibinini, yagerageje kwiteza za sushe z'amaserire kugira ngo agumye abe agira itoto ashaka kudapfa. Nyamara Bibiliya iribuze gusobanura ukuntu umuntu azabaho iteka. Turibuze kubisoma mu ijambo ry'Imana. Igikomangoma cyo muri Hongiriya cyitwa Elizabeth Báthory cyo cyogaga amaraso y'abana b'abakobwa bakiri amasugi. Bakagiye ntago ari amaraso y'ibitungwa, ntago ari amaraso y'ihene, ntago ari amaraso y'intama, ntago ari amaraso y'inka bakataga, ntago ari amaraso y'abantu babonetse bari bose. Bajyaga kumushakira utwana twiza tw'udukobwa tukiri amasugi, bakaza bakadukata amajosi bagakandira muri benywari kuzura kugira ngo aba yoga, bakamukomera abashyi bati nyagasani oga kugira ngo uzabe witeka. Mwumva aho abantu bageze mu bugoryi n'ubugome. Papa wa munani witwa Papa Innocent wa munani bavuga ko hari abana batatu, nahoze mbisoma mu gitabo, hari abana batatu b'abahungu bapfuye bari kumuha amaraso ngo yongere agarure ubusore. Abantu bari gushakisha kudapfa mu buryo bunyuranyije n'ijambo ry'Imana. Abagabo bamwe bo muri Jamaica bagerageza gufata utunyamasyo, bagafata akanyamasyo bakakabaga, bakakuvanamo imyanya y'imyibarukiro y'akanyamasyo, akanyamasyo k'ikigabo kavanamo imyanya y'imyibarukiro y'akanyamasyo bakayisya bagashyira mu masosi kugira ngo banywe babeho bumve ko bazarama bakabaho igihe kirekire. Abantu bari kugerageza guhiga kudapfa, bari kubishakisha, bari kugerageza cyane. Bamwe baragiye bajya koga mu migezi yo muri za Rumaniya, abandi bajya mu birwa bya Tibe ngo koga ngo inkari z'umugabo z'umuguru witwa Rama, ngo inkari z'umuguru witwa Rama wo muri za Tibe, mu birwa bya Tibe. Bamwe baravuga bati reka tujye turya gutya, bati nyamara umuntu arya za yoguru akarya na za furuwi akagira gute, ntabwo ashobora kudapfa. Rimwe na rimwe ashobora kuba igihe kirekire. Rimwe ngo babaza umusaza umwe wari umaze imyaka 121 bati ni iki cyatumye ubaho igihe kirekire, ni irihe banga wakoresheje? Umusaza aravuga ati jyewe ibanga nakoresheje nuko kuva nabo ntarakoza yoguru mu kanwa, kandi abandi bayiryaga bagira ngo ibarinde kudapfa.
abandi bagerageza kwiyahura. Hari umuntu uzi, hari umusizi w'umuhanga witwa Charles Baudelaire wiyahuye, asigaye yanditse note aravuga ngo ndiyahuye, ngo I'm killing myself because I believe I'm immortal. Niba ngo ndi kwiyica jyewe ubwanjye kuko ntekereza yuko ndi immortal, ashobora gupfa ariyahura. Undi yijugunya mu kirunga kirimo kiri kubira kirimo ikirunga kiri kuruka, arijugunyamo kugeza kuva yijugunyemo ntibigeze babona n'intumbi birumvikana. Avuga ngo reka ngashaka kwerekana ko adapfa, ko umuntu atazapfa, ko atazapfa. Abantu baragerageje, hari abagiye ngo gushaka za mumi biri bari abami ba kera bo mu Egiputa, aho babitswe babitswe babumishijwe babitse, bakajya bamanyuraho inyama bagasya bakaryamo bakanywa mu mapunzi mu mapotaje, bakagira gute kugira ngo bo kudapfa. Ariko ijambo ry'Imana rifite uko rivuga, abantu bose bari kuhiga bazenguruka hirya no hino, n'ibi by'inkingo twumvise byaje bashaka kudapfa. Babare, turashaka kubaho iteka, turashaka kubaho nk'Imana, turashaka kubaho nk'Imana, turashaka kuzabaho iteka. Ibyo bagerageje byose ni uguhunga ijambo ry'Imana. Nyamara muri Petero wa mbere igice kimwe mirongo makumyabiri na gatatu aravuga ngo kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora, ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora, mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Imana ishimwe cyane, haleluya. Uyu ni Petero wanditse uru rwandiko, yandika aravuga ati ko mwabyawe ubwa kabiri mubyawe n'imbuto ibora, mutabyawe n'imbuto ibora, ahubwo mubyawe n'imbuto itabora. Umuntu wese wabyawe rimwe akabyarwa n'umugore yabyawe n'imbuto ibora. Utarabyarwa ubwa kabiri, utaravuka ubwa kabiri ngo avuke mu mbuto itabora, uwo wese azapfa, azapfa kandi azapfa arimbuke. Umuntu wese wabyawe, hari umuntu nahoze numva hari umuntu nahoze numva aganira avuga ati umuntu wabyawe kabiri, wabyawe bwa kabiri, wavutse kabiri azapfa rimwe, ariko umuntu wavutse rimwe azapfa kabiri. Ni amagambo akomeye cyane yavuze. Umuntu wavutse kabiri, umuntu wabyawe n'umugore akongera akabyarwa kabiri mu mbuto y'umwuka itabora azapfa rimwe. Hari n'abatazapfa, harimo n'abatazapfa bagahindurwa bakazasanganira umwami ku bicu. Harimo n'abatazapfa, hari n'abatazumva urubore rw'urupfu, hari abazarwumva bakazazuka bakabaho iteka. Umuntu wavutse rimwe azapfa kabiri, apfe nyine kubw'umubiri, yongera apfe ku iteka ryose, urupfu rwa kabiri, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Ariko umuntu wavutse kabiri akavuka kubw'umubiri, akavuka uri ku mbuto itabora, iyi Petero ari kuvuga azapfa rimwe gusa, azabaho iteka ryose. Imana ishimwe cyane. Mu Baroma ibice bibiri umurongo wa karindwi bavuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora, Imana izabitura ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Abantu rero bari guturuna oturudipo, bari kujya hirya no hino gukora hirya no hino gushakisha kudapfa. Bamwe baranywa amaraso y'abantu, bamwe barajya kwiteza ngo amaraso y'abasore bakiri batoya kugira ngo bagarure amaraso ya gisore mu mibiri yabo. Bamwe barica abana bagafata umwana mutoya w'agahinja bakamunywa litereta, adrenaline ikazamuka, barangiza bakamwica bakavanamo amaraso bakanywa. Abantu benshi cyane, benshi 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 babaye akoro kuri iyo adrenaline iva mu bana, impinja ziri gupfa zizize ibyo ngibyo. Abandi bari gufata, bari kurya intuzi za placenta, ni inda ya kabiri, cyangwa babyita ngo iki mu Kinyarwanda, inda ya kabiri, kwa kundi umubyeyi amara kubyara, umwana amaze gusohoka, inda ya kabiri
cyangwa se ibyo bita mu buryo busanzwe mu matungo imiziha, bakafata bagateka bakabika muri firigo, ugasanga ibi byamamara byose bikomeye. Ntabwo ari byose, mumbabarire, ntabwo na generaliza, ariko hari abagiye babyivugira bati twebwe twagiye turya placenta zacu, akabika inyama ize placenta ye, umuziha we, cyangwa sinzi ukuntu nabyita mu Kinyarwanda, mu buryo busanzwe inda ya kabiri ye akayibika kugira ngo azajye akataho uduce ateke arye ngo azabeho igihe kirekire. Ariko ibyo birerekana ubwenge buke umwana w'umuntu agezeho. Satani ari kugenda abayobora ababwira nimuca, kugira ngo abahungishe ijambo ry'Imana, abahungishe ijambo ry'Imana. Nyamara reka mbasomere, nanjye bagiye kubasomera muri kino gitabo, reka mbasomere ukuntu umuntu umwe yavuze kuri page. Ni igitabo cyitwa gutyo nkuko nabwiye, The Book of Mortality, ngira ngo murabona ya FN twinjiyemo ya Facebook ya Meta, murayizi Meta, azi ko ikimenyetso cyayo gisigaye ari FN, murakibona. Igitabo cyo kudapfa niko twacyita. Turasoma kuri page ya mbere rwose tutarajya kure. Hari umwanditsi, hari sitasiyo irimo y'umugabo witwa Tristan Tzara. Yanditse mu gitabo yise Seven Dada Manifestos. Seven Dada Manifestos. Yaravuze ngo my dear colleague, good bad, religion poetry, spirit skepticism, definition. That's why you are going to die, and you will die, I promise you. The great mystery is a secret, but it's known by a few people. Yaravuze ngo my dear colleague, nshuti zanjye, abeza n'ababi, abari muri za religio n'abari mu buhanzi cyangwa se bari muri mu madini n'abari mu buhanzi cyangwa se ubusizi, abajya mu by'umwuka cyangwa se bagahakana, abahora muri za definisiyo basobanura ibarigize abanyabwenge basobanura ibi n'ibi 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 n'ibi, ibyo byose, ibyo byose ngo that's why you are all going to die. Ibyo byose birekana ko mwese muzapfa, kandi ndabibabwiye, I promise you, muzapfa mwese. Ati the great mystery is a secret. Ati i mystery cyangwa se iyobera rikomeye ryo kudapfa ni ibanga, kandi iryo banga rizwi na bakeya, rizwi n'umukumbi muto gusa. Haleluya. Iryo banga rizwi na bakeya, rizwi n'umukumbi muto, kandi iryo banga ryanditswe muri Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 23, ndetse ryanditse no mu Baroma ibice bibiri umurongo wa 7, uzaribona n'ahandi mu ijambo ry'Imana, kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora, ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora, mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Iryo jambo ry'Imana rivuga gute? Riravuga ngo bashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa, babishakisha gukora ibyiza badacogora, Imana izabitura ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Bamwe barashaka kubaho iteka hamaze kwicwa abantu benshi cyane ku bwabo. Barashaka kubaho iteka hamaze kwicwa abantu benshi cyane ku bwabo. Barashaka kubaho iteka hamaze kunigwa impinja nyinshi ku bwabo, bakanywa amaraso yabo. Barashaka kubaho iteka hamaze kwicwa abasore benshi ku bwabo, hatambwa ibitambo ku bwabo. Abantu bari mu bwami bw'umwijima, mwitwa ngo ni abakozi b'Imana cyangwa se ni abakozi ba Satani, bari mu bwami bw'umwijima, bagenda barokrita, bahamagara binjiza abantu mu bwami bw'umwijima, bahamagara abantu bita abahungu babo, bahamagara abantu bita abakobwa babo, bakabaha amafaranga kugira ngo Satani atazabageraho, azajya abanza yica uyu, mwajya gushaka gupfa, ati noneho tanga uyu nawe agende. Abasore barapfuye barashira, bashaka kumenyekana, batanga bagaramye hariya bati
nzagumye mbatange ngiye nzamfashaje nubwo nzarimbuka ariko nzamfashaje narariye narahaze ibyisi byose narabihaze narabizengurutse agakora ibyo ashaka byose ariko abasore benshi bakagenda bapfa kubwe agatamba ibitambo abantu bagapfa kubwe abantu benshi bari kugerageza kubaho badapfa bakoresha bica abandi bari kugerageza kubaho badapfa banywa ibyo batazi bibatera indwara zibica nanone ariko byagenda kose nk'uko uyu mwanditsi yavuze yaravuze ati mwa dear my dear colleagues be inshuti zanjye mwaba babi mwaba beza mwaba abanyamadini mutaba abanyamadini mwaba abasizi mwaba abaririmbyi mwaba abantu batizera mwaba abantu bajya mu myuka mwaba abantu mwabara muri za definition mukabahanga bwiga musobanura ibintu muzapfa rwose I promise you muzapfa you will all die muzapfa ibanga ryonyine ryo kudapfa rirahari kandi ni secret ni ibanga rikomeye kandi rizwi n'abantu bake yabitwa a ni ako kabitwa umukumbi muto ni gikongiye kuko ni ryo jambo ritumaze gusoma ababyawe ubwa kabiri babyawe n'imbuto itabura ni wowe nyine bazabaho iteka muri ngira avuze ngo abandi imana ntibayisenge bazapfa bose bo kwibukwa abanga imana nibayisenge bazapfa bose bo kwibukwa abanga imana nibayisenge bakazenguruka muri ibi byose ngo bashaka kudapfa satana akababunza akabavana akabajyana ha akabavana akabajyana ha ati nyamara mwanywa ibi nyamara mwakwibagisha nyamara mwakwica abandi mukanywa amaraso yabo nyamara mwatanga ibitambo nyamara mwajya mu bapfumu nyamara mwakora ibingibi nyamara mwakwiteza inshinge nyamara mwakwiteza inkingo nyamara mwakora ibingibi nyamara abantu benshi bapfa ku bwanyu mukabaho ariko uko byagenda kose aba bose baba iki gikomangoma cyo muri honge igikomangoma kazi cyo muri honge ya cyogaga amaraso yuzuye benywari y'abana b'abakobwa b'amasugi cyarapfuye nacyo kirimbutse kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora mubishijwe n'ijambo ry'imana rizima rihoraho iryo jambo ry'imana rikatubwira ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro babishakisha gukora ibyiza badacogora imana izabitura ubugingo buhoraho imana ishimwe cyane basabye umugisha w'Imana umugisha cyane cyane wo kuzabona Kristo nsabye umukumbi muto haleluya umukumbi muto umugisha w'Imana umugisha wo kuzabona Kristo agarutse no kuzazamukana n'itorero no kuzazamuka ukamusanganira ku bicu nsabye ansabye umukumbi muto ngo abenshi muri mwebwe ntimuzumve urubore rw'urupfu ntimuzumve urubore rw'urupfu imibiri yanyu izahindurwe tuzamuke tusanganire umwami ku bicu haleluya reka dusoze kino kiganiro nongera kubabwira yuko turi mu bihe bikomeye mukomeze mudusengere mukomeze mubane natwe mu ntambara turwana ngira ngo mwabonye impamvu ntanga ibiganiro nijoro kandi bikanyo nijoro kugira ngo mbone umwanya abandi bose bacecetse amajwi yose acecetse kugira ngo mbone umwanya wo gutanga ikiganiro ndi concentré nta kintu kindogoya kandi ntabwo bibuza ko satana gumandogoya akarwanya hari n'ibindi byinshi akora hari intambara ndwana ntatinyuka kubabwira ko nzi babwiye bamwe mwagira ubwoba hari intambara ndwana ntatinyuka kubabwira ko nzi babwiye bamwe mwagira ubwoba ariko Imana yari ibanga yampishuriye haleluya haleluya nagiye kuri Dabuke nyine muri studio ya Dabuke kuri YouTube ndareba nkajya ndeba mbona amaze kugeza muri comment ibihumbi 700 sinibuka neza ariko nararebye cyangwa se ni 70 je ne sais pas bien ariko ni comment nyinshi cyane ariko ikintu gitangaje cyaratangaje n'umuntu umwe wigeze kumaza atanze bose comment ntago uje uzisiba
ikintu gitangaje, abantu benshi bankorera comment banshimira bansabira umugisha, bambwira ati Imana iguhe umugisha wowe n'umuryango wawe. Ariya magambo muvuga niyo mutasenga, niyo mutanyoherereza impano, niyo mutanyoherereza amafaranga, nubwo nayo tuyakeneye muri uno murimo, ariya magambo kumpesha umugisha ni amagambo akomeye cyane, niyampagaritse muri iyi nzira, niyampagaritse, niyatuma Imana ikomeza kunzengurutsa umugisha wayo mu buryo bwose, ikandinda mu ntambara, mu makuba, ikampa umunezero, nubwo bwose mu bigaragara nta cyatuma nezerwa kihari. Hari bikeya, hari bikeya. Ibirebye abandi bafite, mu bigaragara abantu bashobora kuba bati wowe uri ikigoryi. Ese uranezerwa? Hari akabanza ufite. Ese uranezerwa? Hari akazi ugira. Ese uranezerwa? Hari iki? Ese uranezerwa? Hari udufaranga ugira kuri konti. Ese uranezerwa? Wari wanaziva muri ntuze muri Canada ujye gutembera muri Amerika. Ese uranezerwa? Wari wanaruhuka ngo wicare uruhuke ugire gutya na gutya na gutya. Ese uranezerwa? Ufite iki? Ese uraseka? Ufite iki? Ariko uwo munezero Imana yaduhaye mu mutima uturuka kuri Yesu Kristo, uturuka kuri Yesu Kristo, uwo munezero uruta uwo abisi babona bafite, niwo munezero twumva ufite agaciro mu mitima yacu, kandi tuwuhabwa namwe mugenda muzamura amasengesho, mukazamura ibyifuzo. Hari umuntu uherutse kuvuga ari gutanga ubuhamya turi mu masengesho, aravuga afite amarangamutima menshi menshi cyane, aravuga ngo Bosco ngo ndamukunda cyane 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 cyane, kandi ni umuntu tutarabonana, ni umuntu tutararebana gutya vis-a-vis, ni umuntu twamenyaniye kuri Dabok TV. Ni ukuvuga ngo urwo rukundo rukuru bakurura mukanyifurize neza, mukansengera, mukambaza nimba nabaye amahoro, mukambaza muka ibyo byose, urwo rukundo ruduhuje, rukaba ruduhuje nk'umukumbi muto, ni rwo rutumye uyu murimo ugikomeje gukorwa. Naho ubundi intambara zo ni nyinshi ni nyinshi. Ndabifuriza rero bivanye ku mutima kuzabona Yesu agarutse. Haleluya. Ndabifuriza mbifuriza mbivanye ku mutima kuzazamuka mu itorero. Haleluya. Ndabifuriza mbivanye ku mutima kuzahagarara mu bera ba bandi Yesu azerekana, hanyuma abandi bakaza bakabikubita imbere, bakamenya ko Yesu Kristo yabakunze akaramata. Reka dusenge dusoza kino kiganiro. Mana, turagushimye, turaguhimbaje. Uyu murimo turimo ni uwawe. Dusabiye umugisha abantu bose batwifuriza umugisha. Dusabiye umugisha abantu bose bari mu ruhande rwo guhagarara muri uno murimo, abawukoramo uburyo bwose umwe n'ubundi. Tubasabiye umugisha kandi Mana, nk'uko wavuze ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakije gukora ibyiza badacogora, uzabitura ubugingo buhoraho. Uduhe gukora ibyiza tudacogora kugira ngo tuzahabwe ubugingo buhoraho, kandi nk'uko watubyaje imbuto itabora, duhore turangamiye ijambo ryawe turyizereyemo. Nubwo abantu benshi bari kuzenguruka mu isi bashaka kudapfa, ariko twebwe twamaze kumenya ibanga ryo kudapfa, ko ari ukukwakira no kuvuga ubwa kabiri. Ushinga kuri Imana igira neza, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.